mukire. Shaka kubyigana n'ibinyoni mu kirere, uri mu kirere. Shaka kubyigana n'ibinyoni mu kirere. Ubuzima ni urugamba, nubwo mbona ushaka kububamo kibamba. Ubuzima ni urugamba, nubwo mbona ushaka kububamo kibamba. Uri mu kirere, shaka kubyigana n'ibinyoni mu kirere, uri mu kirere. Shaka kubyigana n'ibinyoni mu kirere. Ubuzima ni urugamba, nubwo mbona ushaka kububamo kibamba. Ubuzima ni urugamba, nubwo mbona ushaka kububamo kibamba. Ubuzima burahenda, reka reka genda. Uri ku rurimi, uri kutujya muri senta. Bakubona ugenda bagira ngo wenda ibintu byawe byose bikora kuri gahunda. Turi muri sezo y'amaninja, reka iyo miteto y'ubuhinji. Tugera mu kazi tugakonja, aho wowe ushaka kudukanja. Nyoni nyinshi, nyoni nyinshi, ko mbona uri kugira nk'umukinnyi utazarya benshi. Nakumenya uri satinski, none dore wamaze kumenya no gutera ipasi. Agapira hasi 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 hasi, turi muri pasi pasi pasi. Nigga. Sawa bro. Nariyo kabisa. Mbona se we iminwa irimo iranyeganyega shahu? Bikunda se byahe shahu du kada karagiye maze iminsi 5 iyo. Mfunze iminsi 5 narya. Yose. Umaze iminsi 5 yose. Iminsi 5 yose ndi kumva ahangaha hari guhumura ibintu by'imikati dore na hano ku Imigati. Umuntu w'umugabo niwe urabona ndi umwana w'imigati. Ntarasaze. Ubuse urabona ari mu gitondo tugiye kunywa icyayi ngo turye n'umugati. Aha ngaho. Ko mvuze ko ihumura mvuze ko wayiriye. Nabyo warumbwiye ko nayiriye. Nari numvise umbwira ngo nari mbyutse mu by'imigati nyoberwa birancanga. Ubundi se amakuru y'iminsi. Sha bro wabyihoreye. Amakuru y'iminsi wabyihoreye kare ni inzara gusa yibereyeho. Ubu ngubu umuntu ameze nabi, inda yarahombanye. Reba ibintu byajemo wagira ngo pe. Yarajemo imikasi. Nagize 3 ari njye ari uko nagashakaga. Tegereza na 4 zazo. Umutwe burya yaritiranye na mbere. Umuswere yararimo aranandiramo. Ahantu tugiye ni ingegera. Nanjye nafite Bamusanze undi uri umugati. Uyu nguyu buriya uri ku isi, ariko ubundi uri bukurikiraho urawurya uri kuzimu.